bisa nkaho mwese atari ubwa mbere mwumvise iri jambo Okigahara Forest. Ugeze mu karere ka Yamanashi munsi y'ikirunga cya Fuji mu Buyapani, aha niho wasanga ishyamba ry'igitangaza, ishyamba riteye ubwoba. Aha akaba ari hamwe mu hantu hateye ubwoba kuri iyi si, ndetse akaba ari rimwe mu ishyamba ryapfiriyemo abantu benshi cyane kuri iyi si. Ese wakwibaza ngo ni ukubera iki ishyamba riteye ubwoba? Kubera iki ariho hantu hapfiriye abantu benshi kuri iyi si? Kubera iki ariryo shyamba riteye ubwoba, ndetse akaba ari na hamwe mu duce duteye ubwoba kuri iyi si? Ntucikwe n'iki kiganiro. Murakaza neza kuri Muzunga TV. Njye ndi Done Kizigenza. Okigahara ni ishyamba riri mu gihugu cy'Ubuyapani, nk'uko nabivuze riri munsi y'ikirunga cya Fuji mu karere ka Yamanashi. Iri shyamba rifite ubuso bwa kilometero 30, akaba ari na rimwe mu mashyamba manini yo mu Buyapani. Iri shyamba riteye ubwoba cyane kubera ko urigezemo wese yumva ashaka kwiyahura, ndetse akaba ari namwe mu ishyamba ryapfiriyemo abantu benshi cyane kuri iyi si. Abantu benshi bageragamo bagiye biyahura, bivuga ko habamo amashitani cyangwa se amagini, abivuga neza. Reka turebe amateka y'iri shyamba. Kubera iki iri shyamba? Tugiye mu nyandiko za kera nko muri mythology y'Abayapani, twasanga ko iri shyamba kuva na kera ryari ry'imizimu, cyangwa se bavuga ko ribamo amashitani, imizimu se ndetse n'ibindi. Ndetse iri shyamba niryo bajyaga kujugunyamo abantu babaye incike mu miryango, cyangwa se abakecuru batagifite ingufu, abana se batekundwaga, ndetse n'abandi bose babaga babona ko nta kamaro bafite. Bivugwa ko bajyaga kujugunywa muri iri shyamba. Mu mwaka w'1960, umwanditsi w'umuhanga cyane bitaga Senko Matsumoto yanditse igitabo akita Koroi Jukai, cyangwa se ishyamba ry'umukara. Muri icyo gitabo hagaragaramo inkuru y'umugore wiyahuriye muri iryo shyamba, ndetse iyo nkuru yatumye hagaragara ko iri shyamba ari ryo abantu bajya kwiyahuriramo, abantu benshi, ndetse abantu benshi bakunda kwiheba bajya kwiyahura muri iri shyamba. Bivugwa ko iri shyamba ryo ryakira abantu benshi baje kuryiyahuriramo. Bitewe n'icyo gitabo ndetse n'iyo nkuru, byatumye ibinyamakuru ndetse n'abantu benshi ku isi babona ko aho hantu ariho abantu bajya kwiyahurira, muri iryo shyamba. Guhera mu mwaka w'1950 kugeza mu mwaka w'1960, iri shyamba ryatangiye kumenyekana ku bantu bashaka kwiyahura. Kugeza na n'ubu leta y'Ubuyapani ntigitangaza imibare nyayo y'abantu biyahura muri iryo shyamba. Gusa bivugwa ko muri iryo shyamba buri mwaka hakugwa ibihumbi by'abantu bapfuye muri iryo shyamba. Imirambo myinshi iboneka muri iryo shyamba, ndetse abantu benshi bagiye muri iryo shyamba bakunda kuburirwa irengero. Bivugwa ko habamo imizimu, cyangwa se uhageze wese yifuza kwiyahura. Ukigera muri iryo shyamba uhahurira n'ibyapa byinshi byanditseho ubuzima n'impano wahawe n'ababyeyi bawe, ndetse hakaba hari n'ibindi byapa byinshi biba bigiye biri mu nzira muri iryo shyamba bimanitse ku biti, handitseho amagambo asa nk'aburira. Amwe n'amwe hari n'ibyo usanga handitseho ngo tekereza ku muryango wawe mbere y'uko ufata iki cyemezo. Ibyapa byinshi biba biri muri iryo shyamba. Ndetse igiteye ubwoba cyane muri iri shyamba, ahenshi na henshi iyo wageze, kubera ibiti byinshi ndetse n'uburyo bipfukiranye, bituma iri shyamba rihoramo umwijima. Kuba hapfukiranye byonyine haba harimo umwijima mwinshi cyane, ku buryo uramutse uririmo utamenya niba ari ku manywa cyangwa se ari nijoro. Ikindi kandi iyo urigezemo muri iri shyamba haba hatuje cyane, wumva akayaga gusa, ndetse ari ahantu hatuje wagira ngo nta kindi kintu kihaba, kubera ko haba hatuje cyane kandi hari umwijima, nta kintu kigenda. Mbese ni ahantu haba hateye ubwoba cyane. Usibye Matsumoto, hari n'abandi bashakashatsi bagiye binjira muri iri shyamba, ndetse banasohora ibitabo byinshi bivuga kuri iri shyamba. Muri abo bashakashatsi harimo nka Wataru Tsurumui wanditse igitabo nka The Complete Manual Suicide mu mwaka w'1993. We yavuze ko bitewe n'uko iri shyamba ryamenyekana nk'ahantu biyahurira cyane, byatumye rimenyerwa cyane, abantu benshi bararimenyera. Umushakashatsi mu by'imibereho nawe, cyangwa se geologiste Azusa Honayo,
nawe yagaragaye mu mashusho yerekana cyangwa se asobanura uburyo abantu bajya kwiyahura muri iryo shyamba, aho yari mu mwaka w'2011. Umushinwa w'umusizi bitaga Yukio Mishima nawe yagiye agaragara avuga ku muco w'Abayapani ndetse anavuga uburyo urupfu Abayapani bafata cyangwa se kwiyahura. Iki gihe hagiye hagarukamo iri shyamba kubera ko niryo ryakundaga gukoreshwa mu kwiyahura, ndetse Abayapani benshi cyane bagiye babura ubuzima bwabo muri iri shyamba. Mu bisigo bye byose byagiye bijya hanze, abagiye babisoma bagiye basanga hagenda hagarukamo iri shyamba. Bivuga ko uko ugenda winjira ufite ibikoresho by'ikoranabuhanga nka telefone n'ibiki, network zigenda zibura, kuko iyo ugeze muri iri shyamba ugeze kure bitewe n'ahantu winjiriye network zirabura neza ukaba wabura rezo. Ari niyo mpamvu abantu iyo babuze bigorana kubashaka ndetse no kubabona, bitewe n'uko iyo winjiye muri iri shyamba kugaruka bigorana, cyangwa se abantu benshi binjiye muri iri shyamba kugaruka byagoranye. Byatumye iri shyamba riba inkuru y'ubwoba ndetse n'ahantu hateye ubwoba, ku buryo buri wese bimutera ubwoba kuba yakwinjira muri iri shyamba byoroshye. Ugeze mu Bayapani, mu muco wabo urupfu rukunda gufatwa bitandukanye n'uko ahandi hantu bahafata, bo babifata bitandukanye. Ubundi kuva na kera mu muco w'Abayapani kwitera inkota byafatwaga nk'ubutwari. Abantu benshi bafata Okigahara nk'ahantu h'ituze ndetse n'umutekano, abandi bakafata nk'umwijima, ikuzimu se, cyangwa se ahantu isibaniro y'amashitani hakorerwa ibintu bijyanye n'imizimu, imirimo ya gipfumu ndetse na gipagani. Iyi ni Muzunga TV. Je, ndi Done Kizigenza. Muri iri shyamba hagati bivugwa ko haba harimo ibintu bigendagenda, ibyuka bibi, ndetse n'iyo uhageze urimo uragenda uba wumva ibintu bidasanzwe bigukurura, bigushishikariza kuba wakwiyahura. Mbese kwinjira mu ishyamba ni nko kwinjira mu rupfu. Abantu benshi bagiye biyahura batabiteguye kubera kwinjira muri iri shyamba. Gusa ubu ngubu ni ishyamba wavuga ko ari nk'igicumbi cy'ubukerarugendo, bitewe n'uburyo riteye ubwoba, uburyo ritangaje, cyangwa se uburyo riteye. Igihugu cy'Ubuyapani cyabibyaza umusaruro ku buryo iri shyamba rifatwa nk'ahantu hasurwa mu Buyapani. Gusa n'uyihasura uzahitondere. Bavuga ko ni nk'ishyamba ry'ikuzimu, ribamo imizimu, amashitani ndetse n'ibindi bintu byose biganisha ku rupfu. Iri ni rimwe mu mashyamba ateye ubwoba kuri iyi si, Okigahara. Ndetse leta y'Ubuyapani mu kurinda iri zina ribi nk'ahantu abantu biyahurira cyangwa se bajya kwiyahurira, yashyizeho abakorerabushake, polisi, ndetse ishyiraho n'izindi ngamba nyinshi cyane ku buryo bajya gufasha aba bantu bajya kwiyahura mu ishyamba. Iyo ugiye kwiyahura ubu ngubu biba ngombwa ko bashyiraho polisi izajya icunga cyangwa se ifata abantu bajya kwiyahura muri iri shyamba ikaba yabafasha. Okigahara ni ishyamba rinini cyane nk'uko twabivuze. Mwakoze kudukurikirana cyane muri iki kiganiro. Twavuze ku ishyamba riteye ubwoba ryo mu Buyapani bita Okigahara. Nge ndi Done Kizigenza.